Ntukirengagize ibi bimenyetso Imana irimo irakuvugisha cyangwa se Imana irimo irashaka kuvugana nawe. Ese waba warigeze wibaza ko Imana ishobora kuba iri kugerageza kuvugana nawe ariko wowe ubwawe ukaba utabyitayeho? Buri munsi Imana iravugana natwe cyangwa se igerageza kuvugana natwe, si buri gihe ikoresha ijwi riranguruye, ahubwo ikoresha ibihe, ibitekerezo n'ibintu bibaho umunsi ku wundi mu buzima bwacu. Ikibazo rero ngiye kukubaza nanjye nibaza, ese urimo kuyitega amatwi cyangwa se ujya ugerageza kumenya ko irimo gushaka kukuvugisha muri ibyo byiciro byo hejuru bitatu mvuze? Reka tuze turebere hamwe uburyo butatu Imana iba igerageza gushaka kutuvugishamo. Abantu benshi barasenga, basaba ibisubizo, basaba icyerekezo, basaba ibimenyetso, ariko kuri ni uko hari igihe igisubizo kiba cyaraje kera ariko ntibakimenye. Muri iyi video rero tugiye kubona ibimenyetso 5 bikomeye cyane byerekana ko Imana iri kugerageza kukuvugisha cyangwa se iri kugerageza nanjye ubwanjye kumvugisha. Nubibona ibi bimenyetso ndakwinginze ntuzigere ubyirengagiza. Abantu benshi kuko ntabwo bazi kumva ijwi ry'Imana. Igitekerezo cya mbere cyangwa se uburyo bwa mbere Imana ishobora kukuvugishamo cyangwa se ishobora kukuganirizamo ni ibitekerezo cyangwa inzozi zisubiramo. Ibitekerezo byisubiramo cyangwa se inzozi zisubiramo. Iki ni ikimenyetso cya mbere kikwereka ko Imana irimo ikuvugisha. Niba ubona ibitekerezo byawe cyangwa inzozi zawe byisubiramo buri munsi, aka kantu ntukagafate nk'agasanzwe, jya ugerageza uce bugufi umenye ko Imana ishaka kumuvugana. Ese aha nshobora kukubaza, ese hari igihe igitekerezo kijya kigaruka mu mutwe wawe kenshi kumva kiragaruka? Ese wafashije umuntu? Ese wabaye hafi uriya muntu? Ese wasuye uriya muntu? Ese wakapurayinze aha? Ese wakitayeho ku mugabo wawe cyangwa umugore wawe wamufashije? Ese umwana wawe wamwitayeho? Ukabyirengagiza. Niba ujya wumva iryo jwi ukumva riragaruka, do it now, bikore nonaha, kuko iryo ni ijwi rya mbere Imana ikoresha. Cyangwa inzozi zikagaruka inshuro nyinshi, ibyo ntabwo ari ibintu bisanzwe. Ukarota abantu bagukubita, ukarota abantu bakugirira nabi, ukabona ibintu biri kugaruka kandi nta hantu wigeze ubibona, nta filime wabirebyemo, nta hantu mbehe wigeze ubibonamo, ariko ukabona bigarutse inshuro 2, 3, 4, urota. Tekereza neza kabiri, hanyuma ufate umwanzuro umenye ko iryo ni ijwi ry'Imana, ko hari igihe Imana ikoresha gusubiramo kugira ngo igufashe kumva. Niba ubutumwa bukomeza kugaruka ntushobore na rimwe kubwitaho, bishobora kuba bigiye kukubana ibibazo, kuko akenshi Imana ni nk'isiri birimo gucira cyangwa se ni nk'ijwi ibikoresheje rishoboka kugira ngo ufate umwanzuro. Igice cyacu cya kabiri rero, ijwi ryo mu mutima. Iki ni ikimenyetso cya kabiri, ni ijwi ryo mu mutima. Si ijwi wumva n'amatwi, ahubwo ni nko kumva umutima wawe. Ijwi rikubwira riti ibi si byo, cyangwa jya muri iyi nzira. Ukajya kwa purayinga akazi kumva umutima urakuriye. Ntabwo wumva umuntu avuze, gusa wumva umutima ukuriye. Wagerageza kumvira umutima wawe, kumva umutima urimo urakwereka ko biri utagomba kubikora, hanyuma ukabirengaho. Hari abantu benshi umutima uganira nabo bakajya mu mutima uyu mubiri twambaye bisanzwe. Kumva Imana irimo kuganiriza, wijya hariya urabaza gukora accident, wirekera aho gusenga, uraza kuba umupagani wa burundu, wirekera aho kudasengera urugo rwawe ruraza gusenyuka, hanyuma warangiza wowe ukabirengaho, ukavuga ngo no, iri ni ijwi risanzwe. By the way, ni uburyo Imana ivugamo. Ijwi rikubwira riti ibi si byo, cyangwa jya muri iyi nzira. Imana akenshi ikunda kuvugira mu mutuzo, akenshi ikunda gukoresha umutima wawe, ariko ikibazo ni uko abantu benshi batabyitaho, kuko batumva ko ari ijwi ry'Imana, kuko batumva ko Imana ishobora kuvugira muri bo, ahubwo bakumva ko ari umutima wabo uri kwimajina, ari ibintu biri kuza muri bo biri aho
no, nujya wumvira ijwi ujye wicara usenge, niwumva rigarutse mu mutima wawe, umutima ugakomeza kukurya icyo kintu gihagarika. Niba umutima ukugira inama yo kugihagarika, niba ukubwira ngo komeza komeza. Ukuri ni ukuvuga ngo ntabwo Imana ikunda kuvugira mu rusaku. Hahandi utegereje ngo izamanuka bivuge nk'uko umuntu avuga gutuka atongana, ntabwo ibi bizabaho. Igice cya gatatu, ubutumwa bumwe buva ku bantu batandukanye. Iki ni ikimenyetso cya gatatu. Igihe abantu batandukanye bakubwiye ikintu kimwe, ugasanga barakubwiye ngo ariko kari akazi kawe buriya ntikazahagarara. Kumva n'undi araje, mwana wanjye kari akazi kawe ko mba ngafitiye amacenga. Ugasanga n'undi muntu utanazi muraganiye, kumva arakubwiye hari ahantu buriya ntibazabirukana. Tangira utekereze kabiri, wiga ikindi wakora utadipendinze kuri ako kazi, kuko ubwo Imana yatangiye kuvuga. Aha rero ni naho twemerera ko ngo abantu ari abahanuzi. Ubwo iki gice niho ngiye kuba sobanura neza. Aha niho iyo ubonye umuntu wa mbere aje, wa kabiri aje, wa gatatu, aha niho utangira kwemera ko abantu ari abahanuzi. Ariko mu by'ukuri Imana ishobora kuguhanurira wowe wenyine. Umuntu umwe nakubwira, n'undi akakubwira, n'undi nawe akakubwira, uzajye uhita wibaza uti ese ibi ni impanuka? Oya, ntabwo ari impanuka. Hari igihe Imana ikoresha abantu kugira ngo ikugezeho ubutumwa. Niba ukomeza kumva amagambo amwe, ubyiteho neza. Igice rero cya kane, ku bantu twabanye neza, ari nacyo ngiye kubongereraho n'icya gatanu, nubwo nari nababwiye bitatu. Kubona ibintu bitunguranye bibaho cyangwa se bikubayeho. Iki ni ikimenyetso cya kane. Ibi bintu bitunguranye akenshi bibaho, inzira ugasanga zirifunze, imishinga irapfuye, amahirwe araje utabitekerezaga. Hari igihe ibyo utekereza ko ari ikibazo biba ari uburinzi, kandi ibyo utekereza ko ari ugutinda biba ari ubuyobozi bw'Imana. Imana ishobora kugufungira inzira kuko ibona ibyawe itabibona, cyangwa se ibona ibyawe bitameze neza, atari ibintu byo kwizera, ikabifunze bimwe ukarira ugahogora, ariko yabonaga washoboraga no kubibona, kuko Imana ibona ibyo wowe utabona. Ukabona umuryango w'ibyago birabaye, ubonye akazi, ukabona bakuvanye mu kazi, nyine ibintu bitunguranye bikubayeho gutyo. Pfukama hasi usenge, uri mu bihe by'amakuba cyangwa se by'ibyishimo byinshi bishobora no kuvamo ikintu kindi. Hagarara wanze wumva ijwi ry'Imana. Igice cya gatanu rero, ku bantu bakomeje kubana natwe, kumva amahoro cyangwa kutamera neza. Ikimenyetso cya gatanu ni ukumva amahoro cyangwa kutamera neza mu mutima. Iyo iki kintu ari cyiza wumva amahoro, iyo iki kintu kigiye kukubaho ari kibi wumva utuje, cyangwa se wumva utameze neza, ugahagarika umutima. Ibyo wumva si ibintu bisanzwe, ni uburyo Imana ikoresha kugira ngo ikuyobore. Imana ihora ivugana natwe. Ikibazo si uko Imana iceceka, ikibazo ni uko twe twarangaye. Turi mu buzima bwihuta, turi mu rusaku rwinshi, nitwiyitaho ubwacu, ntidushaka no kumva ijwi ryayo. Ndagira ngo utangire uyu munsi wige gutuza, uturishe umutima wawe. Nujya ubona ibi bimenyetso jya witonda, utege amatwi, witonde, wige gusenga kugira ngo Imana mukomeze gukomyonika, kuko ibimenyetso birahari, tunyura muri byo. Niba ubu butumwa bugukoze ku mutima, ntugerageze kubwirengagiza. Kanda like, iyandikishe cyangwa se kora subscribe, kandi ubisangize n'abandi, kuko ubutumwa bumwe gusa bushobora guhindura ubuzima bw'umuntu runaka. Ndabakunda, ndabizi neza ko mugiye gutangira kumva ijwi ry'Imana. Si ngombwa gutegereza abahanuzi, Imana ihorana natwe, Imana yatuganiriza umunsi ku wundi. Ndabakunda naho ubutaha, Imana ibarinde.